we gira ikintu umubwira nk'umuntu yafashije, hanyuma duhite dusoza ikiganiro. Njye nk'umuntu yafashije ndabanza kumushimira nk'umuntu wamfashije. Ikindi niba koko ari nk'umuntu njyewe nemera nkunda mbikuye ku mutima kandi akaba ari intwari yanjye, njyewe ibyo byo guhunga ntabwo nigeze mbyishimira kuko niba yahunze. Niba yumva ko ari mu kibazo naduhamagare twebwe nk'abantu yafashije tuze tumufashe. Niba ashaka na bodyguard turamubure bodyguard tunamurinda ajya agenda yemye ariko agaruke mu gihugu. Nongeye kugusuza aho ukurikiye Giro TV Show. Ni inkuru idasanzwe, ni nayo ituzindukirije hano n'uyu mugabo mureba. Uyu mugabo mureba ni umugabo umeze neza rwose, abona yuko nta kibazo afite. Uyu mugabo rero ikimuzanye hano ni inkuru y'umunyamakuru akaba umuhanzi Yagopunda ati abantu benshi bumvishe ko yahunze. Kumva ko Yago yahunze ubwo bivuze iki? Reka manze nisobanurira abadukurikiye, ni wa mugabo ugeze gutanga ikiganiro ubushize baturutse burera bafashijwe na Yago. Nkaba rero narinje nanjye kubanza kumenya ukuri koko, niba koko Yago yagiye cyangwa niba atagiye, ubwo umunyamakuru uri bunsobanurire nanjye nkagira ibyo nkusubiza. Itangazo yanditse mu gitondo ku mbuga nkoranyambaga ze ritugaragariza ko yagiye, kandi akenshi nabonye yashyizeho n'idarapo rya Uganda. Ashobora kuba isi kujya Uganda no mu Rwanda hari aho bitandukaniye. Ok, reka dutangire, banza wibwira abantu kwanza abantu bagusobanukirwe, duherukana kera. Ni ukuvuga ngo duherukana mu kwezi kwashize, njye ubundi banyita Manirakiza Placide. Ni ukuvuga ngo nkaba naturutse Burera nje gutanga ikiganiro. Uheruka kiriya gihe nyine ibintu bya Yago bizamuka sage basaga. None umuhungu wawe ko yahunze, ibi ni iki? Ahubwo njyewe ubwo mperuka yari abatsinze igitego cy'umutwe, bamwe muri bo hari abo yise Inyangarwanda, abandi abita batinganye iki n'iki, bamera nk'abagiye mu ntuza bari bameze nk'abahuza ba Buriyane, mbona bongeye bahuje babaye nk'ababaye inshuti. Ahubwo ibyo iryo genda rye niryo nanjye ntarasobanukirwaho neza. Nanjye byanunguye guhunga kwe byaba bihuriye he n'abariya bantu? Niba rero ubundi Yago yitwa Nyarwaya mukunda kwita ngo niba ari pondate hanuko, ni kuvuga ngo niba yahunze ntabwo yaba yagaragaje ko ari inkotanyi, kuko nta nkotanyi ihunga. Ni ukuvuga ngo niba yari afite ibibazo, niba byari bimeze nabi yari gumya kuzakuta na Paul kuri kugiye ahagaragara. Ubwo niba bigaragara ko yahunze ibibazo, ni ukuvuga ngo yaba abaye ikigwari kuri njyewe. Ubwo n'amakosa yose twayamushyiraho. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ahunze nyine ni ukuvuga ngo ibintu byose babyemeye. Mese ko wavugaga ko yagufashije bikomeye cyane, ayo makosa wayamubaraho nawe? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu hajemo guhunga ugahunga ikibazo uri umuntu w'umugabo twemeraga w'intangarugero, ni ukuvuga ngo ubwo ufite urwikekwe. Ubwo nawe yaba afitemo agakeregejwe. Ni ukuvuga ngo niba adafite urwikekwe koko akaba ari umuntu twemera w'intwari, ngiye nkunda kumwita inkotanyi bitewe n'ukuntu mubona umwana wanyweye inka. Ni ukuvuga ngo koko niyongere yigaragaze abereka yuko haratigeze ahunga igihugu. Ko yagiye urumva byashoboka, yavuze ngo cyo koza uzamukenera ngo azamuhamagara, naho ubundi yigende ngo erega bashakaga no kumwica. Koya ni ukuvuga ngo turi mu gihugu cyiza gitemba amata n'ubuki. Yago nta muntu wari ufite gahunda yo kumwica cyangwa kuba yagira gute. Ni ukuvuga ngo kuki atatanze ikirego kubenda kumwica? Nose umwanzuro ni uguhunga. Hano yagize ati yarabivuze ntibamwumva. Koya ntabwo bibaho, buri muntu hano twese dufatwa kimwe. Eh? Hano twese dufatwa kimwe. Ni ukuvuga ngo ahubwo noze no kuvuga ngo barimo kuvuga ko yahungiye Bugande. Ni nko kuva muri saro ukajya mu cyumba. Ubwo nahavuye nahagiye. Ese ubwo wamubwira iki Yago, wamubwira iki? Nk'umuntu nemera w'intwari yanjye kabisa mpora mfite ku mutima, cye kintu ndimo ndamusaba, ndimo ndabanza ikintu cya mbere mbanza kumukora ni ukumusabira kumana no kumusengera. Ni ukuvuga ngo niba yumva ko ari mukuri naze kuri tambarare azahangane arebe kuvuga ngo arahunze. Ahubwo niwe naba ngiye kwita Inyangarwanda mu gihugu cy'u Rwanda mu rukihahunga, nta nubwo bikibaho ibyo ngibyo. Ko numva bikomeye cyane rwose. Yagize atya yandika akabaruwa ati rwose igihugu nkunda dere ndaguhunze, ngo mama yaragukoreye papa yaragukoreye ariko ndaguhunze.
ibyo bintu nanjye nabyumvise numva nikanzemo. Oya ibyo ntago ari bo no kuvuga ngo sinabonye se ku nkoranyambaga buri muntu ashyiraho n'ikintu kanaka bureje banashyiraho ngo yanapfuye. Ntago ari wabyanditse. Niwe wabyanditse yabyipostingiye. Ikimenyimenye cyabyemeza ko ari byo koko n'abanyarwanda bose kugira ngo babyemere. Kare wabyanditse turabibwirwa n'iki? Nanjye ko narabyemera ko yahunze. Biri ku mbuga ze none imbuga ze bwite. Nose yashyizeho na nimero ya telefone bamushakiraho kugira ngo bamenye ukuri. Abafite nimero ze nibo bakomeza kuzajya bamuvugisha. Sawa murakoze rero ngiye ibyo narinzanye byari ibyo. Niba yahunze yaba ari ikigware. Niba akiri mu kibuga byaba byo byiza kurushaho. Kuko aracyari mutoya naza hatane bantu. Noneze ubwo ahagiye abagiye guteza igihugu imbere cyangwa yabagihunze. So nkuko bisanzwe rero yagopunda ati buriya n'ama video yawe ajya yakurikirana arayakurikiraneje ubundi narabibonye. So hagarara hamwe gira ikintu umubwira yagopunda ati nk'umuntu wagufashije ugira ikintu umubwira nawe yumve niba yigaya niba yishima we gira ikintu umubwira nk'umuntu yafashije hanyuma dute dusoza ikiganiro. Ngiye nk'umuntu yafashije ndabanza kumushimira nk'umuntu wamfashije. Ikindi niba koko ari nk'umuntu ngiyewe nemera nkunda mbikuye ku mutima kandi akaba ari intwari yanjye ngiye ibyo guhunga ntabwo nigeze mbyishimira koko niba yahunze. Niba yumva ko ari mu kibazo naduhamagara twebwe nk'abantu yafashije tuze tumufashe. Niba ashaka na bodyguard turamubure bodyguard tunamurinda ajya agenda yemye ariko agaruke mu gihugu. Murakoze inkuru zanjye zari izo ngizo. Abantu bagufataga nk'umvigi inaji mukuru ko nabonye abantu batagira bangoye ngo n'ingagari zaje. Ni ukuvuga ngo ngiye ndi mu biji inazi kabisa wariye ibirayi ufite n'ingufu wanamurwanirira. Ariko noneze ni ukuvuga ngo niba yatangiye kugera uruba narwanira umuntu udahari naze murwanirire mureba. Birakaze. Murakoze rero kuri Giro Show TV niho byose bibera.